cya gatatu rero noneho nge nzabagiraho inama nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye. Aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini bakanisa mu biki bakambura abantu ibyabo bagatwara amafaranga umutungo wabo. Biraza gutuma dushyiraho umusoro. Umuntu araza gutunga umuntu ajye asorera icyo yinjije. Waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba taraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro. Naho gukora business uyinyujije mu nsengero ngo ntawuza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana. Yes, ajye muri leta ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi. Ako kajagari gacike. Njye ndavuga ibintu gusoresha numva cyane cyane simbirwanya sinanabyanga ariko numva cyane atari umuti wo gukemura ikibazo. Kandi kabiri nanone gufunga isengero numva atari umuti wo gukemura ikibazo cy'abajura kuko n'uyu munsi twe isengero zacu zirafunze turahanga turicaye ariko abo bateka mutwe nibo ntabwo bicaye bahorana amashako amabaga ku ntugu basesera mu bakristu dushumbye yiba leta y'ubwayo yicaye mu bushishozi bwayo nk'abantu baturebera batureberera batureberera bakatuye akabona yuko gutanga imisoro ari byo byaca akajagari kavuzwe mu nsengero. Icyo ni kimwe bakongera bakabona yuko iyo misoro ariyo yaca ubutekamutwe bw'abarimo guteka imitwe. Bakongera bakabona yuko iyo misoro ariyo yatuma amatorero ajya ku murongo cyangwa amadini ajya kuri gahunda. Nose urinde wavuguruza icyo leta umukuru w'igihugu yaravuze ngo abo batekamutwe bari mu nsengero tujye bazigwa uburyo bazajya babasoresha mu gihe batarafatwa ngo amategeko abakurikirane. Nose nifatwa kandi nsoro nubahiriza ibyo nsaba nose ya misoro izabivaye bazi ko nge misoro nyikura ndasora nyikura hagana he aho bari basanzwe bakura bateka nuretse kandi yiba nyikure nkaza nkayitanga nkamafite nkamafite amafitari nyemera ko nanga imisoro kandi ya misoro yava muri babantu uzazumba ziki yuko ndimo gutekera umutwe abantu kandi dusangira abafite ikibazo mbaza ubucuruzi butemewe buremewe none si buri umuntu yacuruza akanyanga akajya kwa katini nawe nyine tubyumvikaneho yiba ndimo guteka umutwe kandi ibyo ntekera umutwe tukabigabana ubwo turabafatanya cyaha cyo tugitekereza bivuze ngo abafatanya abateka butwa mu nsengero bagiye kwafatanya cyaha na leta mugizasoresha kandi twemera ibyo nkora nibanze yemera ibyo nkora icyo uracyumva neza yego yemera icyo nkora nibibona ivuge ngo iki ngiki twabyemeje turashyiraho imisoro ubwo icyo gihe ntabwo uzankurikirana icyo uzakora ni kimwe uzashaka IBM unegeke utanze nuzo utanze iryo turu ujye muhereza fakture hanyuma nawe uteke umutwe akemera aguhe umuhe fakture n'uzo uzaba urimo kumbaza iki aho ndumva nitujye mu misoro tuzaba duhaye intebe babateka mutwe. Shuti bakunzi ba Dia Wacu TV nongeye kubashimira ko mudahwema kubana natwe n'urukundo mudahwema kutugaragariza.
mu byukuri byatugaragarije ko mwarimu dukumbuye dukurikije uburyo mwitabiriye ibiganiro byacu tumaje gushyiraho n'uburyo mwayirebye rero wowe utarakora subscribe ndakwize banze ukore subscribe mwongeye kubana nanjye Dear Eugene nkaba imbere ya kamera turi kumwe na mugenzi wacu maje kumenya hano kuri izi mikoro kandi muzabonaho igihe kirekire yatangira abibwira reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize nanone umunsi mwiza w'umugisha ku buzima bwacu twese turushaho kugubwa neza no kubaho twizera kugira ngo Imana ikomeze kutuyobora muri kumwe na Pastor Fred Sabiti ubakunda kandi uhoza ku mutima murakoze cyane Pastor Karame nabonye abakunzi bawe bari bagukumbuye cyane nabakunzi bacu twese nabakunzi bacu twese twabishimiye kandi turabaramukije niyo mpamvu nane twongeye kugaruka kubera yuko batweretse urukundo kandi batwereka ko bari kumwe natwe niyo mpamvu natwe tuvuze ngo no ntago turi buruhuka ahubwo turaje yego kandi tushobora kubazanira ibiganiro nanone bikomeje kuba bigira icyo byubaka ku buzima bwacu no kurebera hamwe ubushize twavuganaga ku kibijyanye n'ifungwa ry'isengero ndetse tunavuga uburyo amakosa akomeye umuyobozi wa RGB yari yakozemo dukurikije icyerekezo umukuru w'igihugu ari gushakira itorero cyangwa yatangaje ku itoro dusanga ko ikibazo kiri mu nsengero dukurikije ko umukuru w'igihugu yari yabivuze ari ikibazo cy'ubutubuzi ndetse n'ubutekamutwe n'igisho zipfuye ariko ntago ari cyo ngarutse kugira ngo tusubireho ahubwo pasteri mucyo umukuru w'igihugu yasabye inteko ishinga amategeko igihe inteko ishinga amategeko yarahiraga yayisabye ko yashyiraho amategeko anonosora ku buryo insengero zajya zikora neza cyangwa yagenga insengero ku buryo ubutekamutwe bucika mu nsengero ariko nanone anasaba ko bashishoza bakaraba uburyo ki insengero zajya zisora mu by'ukuri rero icyo ngo hamagaye nka pasiteri usanzwe ushumba igitorero ese iki kintu cy'imisoro mu nsengero mwaracyakiriye mute nka pasiteri ese ukibona gute ese ubusanzwe insengero zasoraga murakoze cyane yego ndenda kuwena ndavuga ku kintu kimwe yiba ari cyo babona yuko ari cyo gisubizo bagishyiraho babonye ari cyo cyakemura ibibazo by'ubutekamutwe yego hari ibintu turimo kwibazaho n'uyu munsi tutari twamenya ukuri yego impamvu umwe ariko ijambo ry'umukuru w'igihugu ko ryaza kose burya riba ari ihame kandi rikaba ari n'itegeko yego so rero mumboniye yabonye ubutekamutwe ariko abandi bari baraho ngo babone ibindi so ariko nanone hazavuga ngo zikwiriye gusora yego sinzi rero mu rwego rwo guca ubutekamutwe ingisho z'ubuyobe ibiyo misoro rero yabica ariko umukuru w'igihugu yaravuze ngo wa wundi watetse imitwe bikamuhira ahitangira imisoro iyo misoro igira akamaro hanyuma udatekwa bose kandi nawe ko bahari tubatandukanye gute nge numva ikigero cy'umusoro bashyiraho aricyo cyabatandukanye kuko urareba wenda nk'urugero umucuruzi ucuruza ahubwo zikintu ndimo kumva se reka nguhe urugero umucuruzi ucuruza akinjiza ibihumbi bitanu ku kwezi yego ntabwo asora kimwe n'uwinjiza ibihumbi n'uwinjiza miliyoni eshanu ku kwezi uzabamenya gute bazatanga IBM ahubwo icyo numva cyo ayo yinjije anyira kuri IBM nibarangiza azayinjiza gute ahubwo bwo buri mukristo ryaturatanga bajya mu fakture ya IBM nyine bamuhe ibyo bintu buriya ikintu kimwe mu biganiro dutse kubwa twaravuze ngo kubijyanye n'isengero twasaba ko babyigana ubushishozi yego nongere mvuge ngo no kubijyanye n'iyo misoro nabyo ni ibintu bikwiye kwigirwa ubushishozi gushyirwa mu bushishozi cyane kubera iki niyumvisha neza yuko harimo abantu bamwe bari mu muhamagaro y'umurimo impamvu hajemo iyo parapara yose yego nuko hari ibyasabwe hoya bibiliya yaravuze ngo muzitondo mu minsi y'imperuka
hazagwira abigishwa benshi mu munsi wa none rero ayo masega aryana yinjiye mu ntama niyo yateje aka kaga kose reka nkubwire ayo masega aryana ayo masega aryana ayo bateka mutwe nyine bari mu nsengero reka nkubwire ayo masega aryana cyayazanye yego nacyo ni ikindi harayinjiyemo asanzwe hari ariko noneho hari nandi yinjiyemo aza aje muri business ataje muhamagaro niyo mpamvu rero umukuru w'igihugu nk'umuntu rero azanwa nuko afite amashuri ashaka ko basora azanwa nuko afite amashuri ariko amashuri agomba kuyabyaza umusaruro kuyabyaza umusaruro yiba narize nkaba mfite masters yanjye ntago ndi bwicare kandi mu nsengero ise nsengero ukeneye abizi erega hari abantu baje mu nsengero rwo guhanga imirimo ayi none so rero icyo yiba leta y'ubwayo yicaye mu bushishozi bwayo nk'abantu baturebera batureberera batureberera bakatuye akabona yuko gutanga imisoro ari byo byaca akajagari kavuzwe mu nsengero icyo ni kimwe bakongera bakabona yuko iyo misoro ariyo yacu ubuteka mutwe bw'abarimo guteka imitwe bakongera bakabona yuko iyo misoro ariyo yatuma amatorero ajya ku murongo cyangwa amadini ajya kuri gahunda noneho urinde wavuguruza icyo leta umukuru w'igihugu yaravuze ngo abo batekamutwe bari mu nsengero tujye bazigwa uburyo bazajya babasoresha mu gihe batarafatwa ngo amategeko abakurikirane noneho nifatwa kandi nsora nubahiriza ibyo nsaba noneho ya misoro izabivayo bazi ko nyimisoro nyikura ndasora nyikura hagana he aho bari basanzwe bakura bateka nuretse kandi yiba nyikurengaza nkayitanga nkamafite nkamafite amafite nyemera ko nanga imisoro kandi ya misoro yava muri ba bantu uzazumbaza iki yuko ndimo gutekera umutwe w'abantu kandi dusangira ariko ubundi ikibazo ndaza ubucuruzi butemewe buremewe nuretse buri kimwe umuntu yacuruza akanyanga akajya kwa katini nawe nyine tubyumvikaneho yiba ndimo guteka umutwe kandi ibyo ndekera umutwe tukabigabana ubwo turabafatanya cyaha cyo tugitekerezeho bivuze ngo abafatanya abateka mutwe wa musenge bagiye kwafatanya cyaha na leta mugizasoresha kandi temera ibyo nkora nibanze yemera ibyo nkora icyo uracyumva neza yego yemera icyo nkora nibibona ivuge ngo iki ngiki twabyemeje turashyiraho imisoro ubwo icyo gihe ntabwo uzankurikirana icyo uzakora ni kimwe uzashaka IBM unegeke utanze nuzo utanze iryo turu ujye muhereza fakture hanyuma nawe utekeye umutwe akemera aguhe umuhe fakture n'izo uzaba urimo kumbaza iki aho ndumva nitujya mu misoro tuzaba duhaye intebe babateka mutwe ahubwo batarabateka mutwe ntibarenganiyemo kuko barahari nabo yego bo nibagiye kurenganiramo nose bagiye kwiga nabo kata bagata umurongo w'icyerekezo cyo bakabaye barimo n'umurongo bakoreragamo hanyuma bakavuga bati kugira ngo dukomeze dukore ibyo tugomba gukora reka twubahirize imisoro icyo gihe baza bataye nabo rinyi baza bataye umurongo w'umuhamagaro bari barimo berekeze muri cya gikorwa cyo kugira ngo amafaranga y'imisoro agere gute aboneke rero ntabwo uzambwira ngo uzaba unsoresha iyo watangiye kwemera imisoro yanjye yuko ngusorera nuko wemeye ibyo nkora uyu munsi hari ibyo twita fraude abacuruza akanyanga mu buryo bwa fraude nta misoro bemerewe gutanga niyo mpamvu iyo bafashwe barahanwa ntabwo ashobora kujya kwandikisha IBM yiwe ngo yandike ngo igicuruzwa nzacuruza ni kanyanga cyangwa ni urumogi ngo Rwanda Revenue cya rojisitire mu gihe rero barimo kwemera njyewe icyo numva nasaba kuri ubuzima gatozi RGB yagitanga yego naravuze ngo nibigane ubushishozi bareke kutubeshyera kandi bareke no kubeshya umuyobozi mukuru w'igihugu abo twebwe ba nyiri madini ba nyiri matorero turabeshyerwa bimwe ibindi bakongera bakabeshya n'umukuru w'igihugu yego gute uku nguku baravuga ibyo dukora nyamara kenshi si twese ariko ngo umukobwa umwe agatukisha bose ubuse kugeza ubu ngubu reka ngo ubaze abayobozi barimo kwitwara nabi
tuvuge ngo leta yacu niko imeze yose tuyitirira ibyo ngibyo ubu abarimo kurya ruswa abamise ejo bundi beguje hari n'abafunze harimo abari muri gereza bafunze tuvuge ngo leta yose yarangiritse oya nyine ikerekana ko leta ikora yiba umukobwa bumwe yiba umukobwa bumwe agatukisha bose ubu noneho reka tuvuge ngo ibisambo twabonye muri leta bitukishe bose kubera iki hari umukobwa umwe hari ibisambo dufite mu bapasiteri yego turabyemera pe urabyemera nawe ko turabyemera barahari barusahurira mu nduru n'uyu munsi barimo gusahura ahubwo barishimye ubwisenyo bazikinze babonye uburyo ki binjira mu bakristo uyu munsi abantu bakaba bari mu nsengero yego babateka mutwe bari hehe babasanze mu mago barishimye bari kubahanura kuri telefone ibyo bihari barishimye none ubwo bishimye none twebwe abashumba bafitiye ibyangombwa babiha bagenzuwe basuwe kuko ntago aragibigwi cyangwa itabanje gusura bibaho se oya barasuwe babona ko bikwiriye ko icyangombwa nyihabwa barakima uyu munsi baramagaritse baranyita igisambo umwambaro w'umushumba wese mu gihugu cy'u Rwanda yambaye umwambaro uko ari umutekamutwe ari igisambo kubera bamwe muri bo hanyuma se utwambitse twararwambaye nese paste niki wasaba oya no mukabaru rasango umuntu mukabaru umuntu ni umusinzi aravuga abashumba n'abajura twarabavumbuye nabateka mutwe ibyo umwambaro twarawambaye turawumva ariko se noneho leta yo abarimo kwiba ubwo yiba ari umukobwa umwe agatuje ahubwo dusabe leta ivangura irondo n'ibisambo niko bimeze kuko ibisambo byivanze n'irondo niko bimeze uyu munsi wa none niba dufite icyo kibazo na leta iragifite twe rero abashumba bacu bakora ntabwo dufite gereza tubashyiramo ukoze icyaha ategereza ko imana izamuhana twe nangereza icyo aho niho dutandukanye na leta turakora icyaha bakagushyira hariya mabuso kuko buzuyeyo abise bariya abadepite bariya abameya bariyo ba guverineri bariyo ugiye gukora ibarura imageragere guhera kuri mukuru w'umudugudu kugera kuri minisitiri twebwe rero dutandukanye nabo gereza dufite ni imwe tubahagarika mu murimo bakajya gukorera hanze yego iyo leta nimenye ko bavuye hehe ahubwo hari imikoranire ya leta n'itorero ibisaba rero tubibwire kwihutisha imisoro yiba aribo aricyo babona ko ari igisubizo kuri bo babikora ariko ugiye se icyo mbona nk'igisubizo ariko leta igirwa inama n'abaturage bayo wewe watanga ikihe gitekerezo icyo mbona kugeza ubu nk'ubu ngubu wenda leta abadepite bagukurikiranye baziga ririya tegeko nkaho wakujyana mu nteko icyo ndimo kuvuga watagiye itekereza yes icyo ndimo kuvuga ni iki ngiki yego imikoranire y'itorero na leta nibe hafi yego twemere ko na leta mamya kubyo batabihakana yego yuko hari uruhare runini itorero rifite mu kubaka iterambere ry'igihugu yego banabyirengagije baba bafite icyo birengaje kinini cyane kubera iki amatoro menshi afite amashuri amatoro menshi afite amavuriro yego amatoro menshi arafasha yego amatoro menshi arubakira abatishoboye arahari ayo ni amareporo dutanga yiba atanashyika ku mukuru w'igihugu inzego zibishinzwe nizo zifite ikibazo yego ariko birahari iyo mikoranire irahari icyo ni kimwe nibavuge rero nibegere iyi mikoranire y'ibihari twebwe nk'itorero ririfuza kugira imikoranire ya hafi na leta n'igihugu cyacu mu kurwanya ibisambo biri mu itorero nibegera abashumba bagira imikoranire yego ya bugufi ariko nibavuga ngo kubera impamvu nibashyireho imisoro gushyira imisoro ntabwo urwanyije umujura gushyira imisoro kuzaba guhikira umujura kwiba neza uramushyigikiye ntabwo umurwanyije
kuko regabura y'umuntu yahawe trade license icyo twemera yahawe y'umuntu yahawe patent yahawe uburenganzira bwo gucuza igicuruzwa cyo niyo mpamvu twebwe mu ijambo nya kwa president wa republika yavuze tutari tanzo comment nibyo hari abantu muri twe bamwe muri twe bigisha inyico ziterabwoba bagamije kuzagamisha inyungu zabo bwite zo gusahura yego hari abandi bahanura ibinyoma yego byiterabwoba kugira ngo bake abaturage utwabo yego natwe natwe turabizi ariko twabuze icyo tubikoraho kuko ari hari ari igenga ari hanze hari igenga arigenga mu rusengero rwe ibyo na comment twabiteyeho twabyize tubona yuko ari byo ariko igisubizo cyabyo si ukuvuga ngo isengero niziveho igisubizo cyabyo ni imikoranire ya bugufi ya leta n'amatorero kubera yuko tubwize ejo kuri ejo woni twahoze twumva bavuga ngo amashuri hejuru ya 30% na ya kiliziya gatolika mu Rwanda oya tunarebere no mu gice dutuyemo karikiza gatolika ni dini ni torero dini ni torero oya turebere mu gice dutuyemo abadivantiste ndetse andi matoro menshi agiye afite ibikorwa remezo byunganira leta ndetse ibyo bikorwa remezo ibikora ubucuruzi birasora of course ufite shwari private rirasora rirasora yari public abarimu babonye akazi barasora none se reka maze ngubaze ufite shuri ba pasteli bahembwa n'imishahara ya mishahara bayitangira umusoro ku mushahara ubwo se niye itorero ridasora ubundi ahubwo rizasoreshwa rite twibaze kugeza ubu rishobora kuzasoreshwa nko gusoresha ikiryabarezi oya mbere yuko twinjira kuri ako kantu ariko noneho kugeza ubu ngubu iri shuri rifite ibikorwa remezo niba urusengero urusengero rufite ibikorwa remezo rufite amashuri ayo mashuri arasora rukagira hoteli iyo hoteli irasora rukagira abakozi barasora ubwo urwo rusengero ni heri rudasora kandi urwo rusengero rukongera rukagira ibindi bikorwa birufasha kuko reka mbaze nkubwire hari ikintu abantu batazi rega gutangira abatishoboye mituweli n'itorero ni ubutumwa twe tuvuga ntabwo tubikora kubwo ntabwo tubikora kubw'itegeko yego tubikora kuko ari ubutumwa tubikora kuko ari umuhamagaro kubakira umuntu ntivuga butumwa tubikora kuko ari umuhamagaro ntitubikora kuko leta yabidusabye n'uyu munsi tuzakomeza tubikore insengero zafungwa zitafungwa kuko n'ubutumwa mu gihe tuzatubonye uburyo bwo kubikora tuzabikora ariya maturo n'ubundi uretse bamwe muri twe b'ibisambo ariko ibikorwa akora birahari birivugira byinshi bishobora kuzaba biruta uwo musoro ahubwo umufatanyabikorwa w'amatorero ngira ngo ariwe nakwita ngo RGB yego niyongera amanuke muri buri torero abaze ibikorwa ariko buri mwaka amadini amatora atanga raporo y'ibyo yakoze muri RGB no mu karere kuki byirengagizwa oya ntago byirengagijwe paste hanyuma iba bitarengagijwe uyu munsi wa none nicyo cyakindi hari nk'abatubuzi benshi batatanze raporo abo nibo bakurikiranwe kandi bafe none se bureka ngo baze ahubwo dore ikibazo kiriho paste gikuru nabibonye hateye ikibazo cy'abacuruza forode n'urugero ngiye gutanga habonetse ikibazo cy'uko za forode ari nyinshi ni nk'urugero ndi gutanga ariko cyakigereranya noneho habonetse ikibazo cy'uko za forode ari nyinshi hahita hafungwa amaduka acuruza mu buryo bwemewe n'amategeko forode zirakomeza kandi abaforoderi bo barakomeza nubu baracyari ku kazi kabo bisobanuye ngahe aho imvubu zirwaniye ibyatsi nibyo bibona kaga oya ahubwo ni nka wa mugani ngo ikintu cyo mbona kigize ikibazo kiri mu itorero hakenewe ko ibiganiro byimbitse bishobora guhuza inzego za leta n'inzego z'amadini ahubwo icyo kintu cyo cyari cy'ingenzi
nibwo babasha kubikubira icyo nakwisabira umubyeyi wacu ariwo leta dukorera munsi nyakwa president wa republika aha nashyireho imikoranire ya bugufi ahubwo nahamagara abanyamadini abanyamadini n'abayobozi basange president bamubwire uburyo ibyo bisambo byacika bigira hamwe uburyo twarwa kuko reka mbabwize uko natwe biratubangamiye asigira ngo uwanze gukira ninde cyangwa uwanze kurya amafuko ubona amafaranga ninde ariko hari igihe uhagarara ku cyo wahamagariwe n'indangagaciro y'icyo uri cyo bigatuma utajyayo ariko warangiza ako kaste bibiri iravango nta uragiriza adakama oya ariko gukama nagaruka izukama hari ugukama amaka akabona amarindira cyangwa akaba no kubaga hariho no kubaga ukabaga yakabaye yakagwa umusaruro ejo hazaza akazi kose umuntu akora aragahemberwa ntago turi bice hirya amaturo yibatanzwe ntagari ubujura sundi amaturo akora iki kuko ubundi mu buryo bwemewe gutanga amaturo byo si icyaha yego nta nubwo leta igeze igaragaza aho gutanga amaturo ari icyaha ahubwo icyo amaturo akoreshwa none se abayobozi b'itora bafite nibo bicara bagaplaninga ubusanga sebiriya ivuga iki ku maturo amaturo agombye gukora umurimo wo mu rusengero usibundi kindi akora niye Yesu Kristo ko yavuze ngo itorero ry'ukuri nirifasha impfubyi n'abapfakazi rikabasanga hahandi muri bwa bukene none se umunsi wa none impfubyi muri twebwe nizifashwa uzi ikibazo kimwe kibaho paste nge cyo nagenzuye kandi nkabona koko gikwiriye nako ari ukuri abantu benshi amaturo bayakoresha mu nyungu zabo gusa kugeza ubwo nabakabaye bafashwa na ya maturo ahubwo babasahura na duke bari bafite bakatwirira nyine abaturya ni babandi bo turimo kubona cyangwa dusanzwe tuzi yego nakubwiye ibintu bimwe nakubwiye ngo iyo baduha uburenganzira kuvuga ngo tubagireho uburenganzira ibyo bisambo ariko nta burenganzira twari tubafiteho tujye tutanga raporo kuri RIB niba bitwemerere tuyibwire ngo runaka ariko iba abanyarwanda niba bitwemerere ijambo ry'Imana niba bitwemerere bavuge bati nawe nk'uko leta ataje ikintu cyiza kivuga ngo umuturage nabijoro ya mugenzi we hanyuma niba bavuga ati namwe bashumba namwe bapastori namwe matorero nimube amaso y'abagenzi y'abakristo banyu mutangira amakuru kugiye niba hari umuntu wadukanye umwuka we yabe mu rusengero tutangira amakuru kugiye kuko abenshi baranahagaritswe paste dega none se dega no kuri imihanda ubumva abantu bajya bakunda kuvuga uzareba noza abariho batamaze batahagaritswe ubundi bangana iki cyangwa batacu mu rusengero babandi birwa bahanura kuri YouTube abenshi ugeze ubabaje insengero basengeramo bari bamukire pasteri wamaze ngo nure rusengero ikibazo ni iki hariwe ejo bundi numvishije babajije nari bukoteho cyane bamaje ngo ubundi ngo ndashaka kujya ngumbwira itoro ryawe ko witwa pasteri mu itoro ryawe riba yabazwaga na barafinda urumva baramaze ngo itoro ryawe riba hehe araje avuga ngo icubaza ni iki gemenya ngo ndi pasteri abo rero nibo bavuga ngo uri meya ariko utafite akarere uyoboye bavuga ati jyewe ndi meya ukitwa meya utagira akarere ukitwa gitifu utagira erega pasteri ubutubuzi buri muri benshi hari n'abiyitirira umurimo w'umupasiteri atari ba pasiteri benshi ari nabo bandagaje izina ry'ubushumba mu rwanda benshi anegeze kugirirwa amahirwe yo kugendaho muri ibihugu bikeya sinabyenze byo muri byose ariko muri East Africa yacu mu gihugu kimwe mu gihe cya 2018 urabizi ko 2018 hano muri Kigali ari muri Kigali habaga hari nk'agasare gatoya oya muri saro y'umuntu ahubwo ubumve hari agasare noneho mu gitondo gucumweru hakaza iteraniro bagasengeramo bamara gusengeramo bagasohoka inzoga zikongera zikajya muri kontwari yego mu gitondo harimo kuramya Imana nimugoroba ugasanga ni akabari hari n'ahandi washyikaga
ugasanga barimo kwasengera basoka abantu bakaza kureberamo imipira ibyo ni ibintu byabagaho noneho uwo muntu ugasanga aritwa pastor bamaze guhagarika ibyo umuntu yareba akabona nahantu azahera bamaze guhagarika bavuga ngo isengero zemewe gukora amasuko isengero oya zigomba kuba zubatse gutya zubatse hamwe abantu benshi cyangwa cy'ubutaka abantu benshi bitwa abakozi b'Imana cyangwa bitwaga abapasteri icyo gihe bamwe barasotse bajya mu bihugu by'abaturanyi bariho bajya gutuburira ewa baragenda barabakokora koko barabiba biba abanyamahanga yego barabarya neza bituma abanyamahanga ubutumwa bwo babonaga mu banyarwanda ivuga butumwa ryo babonaga mu banyarwanda litakaza agaciro imbere y'abanyamahanga urabyumva kinakoranye n'abantu nabo banyamahanga cyane mu buryo bw'ivuga butumwa ugasanga wakumva y'umunyarwanda ukumva gufiteho urwikiye kukuntu sitwe twese nibitubangamye kugira ngo bitubangamye ariko icyo nasaba cyane ngenda vuga ibintu gusoresha numva cyane cyane simbirwanya sinanabyanga ariko numva cyane atari umuntu wo gukemura ikibazo kandi kabiri nanone gufunga isengero numva atari umuti wo gukemura ikibazo cy'abajura kuko n'uyu munsi twe isengero zacu zirafunze turahanga turicaye ariko abo bateka mutwe nibo nago bicaye bahorana amashako amabaga ku ntugu basi sira muri Kristo dushumbye twubahirije amabwiriza ya leta turakinga isengero zirakingwa turabyakira turi gushaka ibyo badusabye turi gushaka turimo kurwana hasi no hejuru kubona ibyo badusabye nabyo bihenze nabyo bitoroshye kubibona bamwe bizananira yego kuko yiba umuntu afite abakristo batarenze 40 kandi yarahamagaye adafite gahunda yo kubiba kuzabona miliyoni 40 zo gukoresha ibyasabwe purize ntago byoroshye ndetse bo mu cyaro b'abahinzi bo mu cyaro batunzwe no kwirira mu gitondo uratubura n'isuka uratubura tubura umuntu utunzwe n'isuka mu buzima urumva biragoye ariko ubu ngubu abo bantu abo batubuzi barimo kujya mu bakristo bacu ubu ngubu ubu nibwo ubutubuzi ahubwo nibwo bufasha indi ntera bari ku bantu bavuga ngo byarahano iyo minsi y'imperuka ukagira imperuka izatangira nyakubahwa perezida wa repubulika nisabye ikintu kimwe abatubuzi ubu nibwo barimo gukora ahubwo bahera kuri iki ngiki cyo kuba insengero nyinshi zarafunzwe akavuga ngo byarahano usoma kuri sinyatangiye ku gihe nyakwa perezida wa repubulika nabo mukorana ubutubuzi nibwo burimo gukora kandi bufasha indi ntera noneho kuko barimo gusanga abakristo mu magu kandi b'abakristo mureba ntabwo bafite imbaraga zo kubahakanira hoya abakristo umukristo wese abanyarwanda hari ukuntu tumeze duhorana ubwoba yumva akantu kamurya ati noneho bandoza ubwo naheruka kujya gusenga yego yabona umutubuzi ati ati kigufasha ati kimfashe mu rubavu ati ibintu nuko ngo ati Imana irambwiye ngo icyo kintu cyaturutse hirya y'iwawe kiza gucya mu kirere kiraza kica mu ibati bo ati ntiyigeze kumva nijoro hari ikintu gihonda ku ibati kandi bihona n'ibyinshi n'umuyaga inyoni ziba zigenda mwijima uducurama tugera tugonga ati kugira ngo bigende gutya hari izindi ugomba gutanga igitambo kama gutanga ituro rya Isaka. Eh rya Isaka ryo kugira ngo ikintu kiveho nibwo barimo kwiba noneho ndani neza. Na kwa kundi yajyagaza mu rusengero akahobohokera. Ahubwo amahirwe bari bafite bazaga tugakumira. Bazaga tukatubonye umwanya wo kubigisha tukabwiye abakristo mwirinde amasegari hanze aha aryana. Ako pastor uzi ko isengero zafunzwe ku buryo hari n'imirenge yo mu gihugu ushobora kujya kugavura urusengero namwe rufunguye. Ubuse ngo murenge ubarizwamo urufunguye n'uruhe wenda mu karere cyo kwa rewe batari rumwe n'inkebyiri oya wenda amakuru yo mu karere yo ntago twayatanga ntago tuyazi ariko neza bashaka guca ubu butubuzi bw'amadini
nibareke leta nireho uburyo yakora mu Rwanda hawe mwitororo rimwe gute nkuko tujya tujya mu bihugu by'aba wenda nko mu bihugu by'aba Islam ho muri Arabia Saudite usanga idini ririyo ari Islam gusa ariko arimo ibice bitatu a politike y'igihugu ndavuga idini by'aba Islam oya bo bo usanga muri Arabia Saudite wenda dufata urugero niba ari abasilamu b'abashia na abashia niba ari abasuni na abasuni gusa ariko ugasanga barimo nyine abayisaba neza kuba arimo genzi ibice bibiri cya gatatu sinjya nkimenya neza ko bajya avuga ko barimo ibice bitatu ariko buriya usanga nk'abayisilamu bo muri Irani buriya bose ni abashi ni abashiya Arabia Saudite ni abasuni ariko imyemere yabo nayo iburyo ibitandukanye oya abo ngabo baba bemera kimwe noneho nkurikije hari aya madini yacu hari ibintu binini nabyo kiri nacyo ajya asenyaho umuryango nyarwanda aho usanga nyine pasiteri yigisha ngo abanjye ntibahuje n'abarunaka uri kubyumva rero nka leta igitekerezo natanga ndugitanga leta ifkohereshe referendum mu banyarwanda ikabaza ati murashaka kuba abakristo bemera gute wenda tukavuga ngo u Rwanda rwose n'urw'aba pantekote nka leta z'umwe za Amerika no tukavuga ngo ku mudugudu dutore mukuru w'umudugudu habe hariyo n'urusengero rwosengero rwubakwe na leta wa umpasteri yahembwe na leta ku kagari habe hari pasteri ushumbya abapasteri bo mu midugudu nawe abangikira itifa ahembwa nk'uko abayahudi kera muri seri byaga byubakitse ku karere gutyo ku murenge gutyo no zasengero zikubakwa na leta ya maturo yatanzwe akajya muri leta leta nayo igahemba iki abapasiteri none ya maturo leta ikayakoresha mu gufasha abatishoboye iyo tororeza abari torero ry'igihugu kandi igihugu gifite itorero ntidufite ibihugu ntidufite amatoro menshi nko mu Rwanda twemera tunayoboka ari amatoro y'ibindi bihugu itorero ry'igihugu reka nguhe urugero none se mu Rwanda hari mu itorero ry'abongereza Eglise Anglicane di Rwanda itorero ry'abongereza mu Rwanda noneho mu Bwongereza si itorero ry'igihugu cyabo noneho mu Rwanda ntidufite itorero ry'abaromani ry'Iroma nyine ry'abatari ry'abaromani ni ry'abanyeroma riri hehe mu Rwanda ry'abanyeroma bemera Kristo ry'aba abantuza abangirikana bemera Kristo sinzi niwamwe ngo Uganda babaye ngo itorero ryitwa ngo Church of Uganda nangirikane iryo nangirikane uko bakoronijwe n'abangirikane usanga nayo amadini yacu dufite amenshi akomoka i Burayi akorera bene yo baho ngai Burayi ngiro nkumva nk'itoro ry'u Rwanda icyo tutakora ngo twahindura imyemerere ngo tujye dusubire muri byo kubandwa no guterekera bya kera ariko bavuga ngo abanyarwanda duhisemo kuba abakristo nkuko umwami w'Ubwongereza turasubira ku muco w'abanyarwanda ariko wibuke ko Yesu Kristo nako intumwa za Yesu Kristo zaravuze ngo kwemera kwacu kujyanye n'imico yacu ariho Petero yagiye mu banyamahanga Imana ikavuga ngo bagugire gute urye nge icyo nemera ni kinga abanyarwanda duhisemo kuba abakristo tukemera Kristo by'ukuri ndetse guhera ku bayobozi bacu kuzamara tukaba turi abakristo hari murumuna wanjye aba muri Katari yarambwiye ngo muri Katari isaha yo gusenga yigeze imirimo yose irahagarara bagasenga niyo mpamvu ibihugu byateye imbere ariko mu Rwanda usanga nako muri Afurika ne kuvuga no mu Rwanda usanga insengero twarabigize iki twarabigize ibyo guhanganiramo ahe nabyo usanga bitera n'abayobozi bacu batasobanukiye iby'insengero batazirimo babireba bikabatera no kwanga ubutumwa bwiza bwa kabiri butangirwa mu nsengero njyewe icyo numva kikomeye cyane uhereye ku muntu wo hasi gushyita ku muntu wo hejuru witwa umunyarwanda yari afite impamvu zo gusenga hoya nta muntu udafite impamvu yo gusenga urabyumva icya kabiri no kuva isi yaremwa sosiyete zari ziro zasengaga dukwiriye guhanga amaso ngo ibitekerezo byacu
bijya kuri abo bantu bitwa abateka mutwe yego twirengagize icyo twahamagariye gukora dukwiriye gukora iki dukwiriye guhagarara tugahangana nabo bantu barimo kwangiza ubutumwa bwiza barimo gusiga icyasho ubutumwa bwiza tugahangana nabo mu ijambo yiba barabashe kuzamura idarapo rya bujura bwo bukagaragara hejuru yego dukwiriye kugerageza tukarwana intamba tukara ko ukuri ku ijambo ry'Imana naho gukwiriye kugaragarira muri iyo sansi nkuko uyu munsi wa none dufite bamwe mu bayobozi yego bibisambo ariko abayobozi b'ukuri no bakabahari bakabahari bakabari standard bakabari standby biteguye gutwikira no kugaragaza ibyiza kuruta none tukabona ibyiza cyane kuruta ko tubona ibibi suko ni bidahari ariko ibyiza dukorerwa na leta bitwikira ibibi bikorwa na bamwe muri babandi bari muri leta bigatuma tubona leta tuyibona mu isho nziza yego tugatuma uyu munsi bavuga bati isengero nizikingwe tutecwe kuko tubabonamo ibyiza no gushishoze kuko tuzi uko icyo leta yacu yifuriza abanyarwanda ari ikiza atari ikiza ariyo mpamvu tuvuga bavuga bati ya nkibi ngibi bi hari ibihugu byakabyigaragaza abatojya kubyukira umuhanda bakabije ariko ibyo koko badafitiye icyizere leta ariko twifitiye icyizere kuko niyo mpamvu duricha tukavuga ngo ubwo zifunzwe hari ibyo barimo kureba yego dufite icyizere cy'uko leta kuko ari umubyeyi izaca ngo nizamba yahubwo izashishoza igakura ibisambo mu banyerondo igakura ibisambo bitiriye abanyerondo kandi bashinzwe kwiba baje kwiba bakabeshya ko bari kwiba tukavuga niyo mpamvu dutishize tunatuje ko tuzikorete dutekerezaho neza yego so rero niyo mpamvu dushaka kuvuga iki ndashaka kuvuga ngo mu byo twakora byose natwe nk'abakozi b'Imana n'abantu babifitiye ubushobozi banabihamagariwe twe guheranwa n'agahinda k'ibirimo kuba ahubwo tugerageze tugaragaza ukuri kw'ijambo ry'Imana yego twe kumva ngo nakarengane twe kujya harango tutaje twigobeka tuvuge akarengane karabaye itoro ryo mu Rwanda rya oya turebe ngo leta yakoze ikigombye gukora twebwe igihe twakabe twarabikoze byaratunaniye yego abajura baraje baratwinjirira bariba turaceceka niyo mpamvu uyu munsi twemeye kwambara umwambaro wabo kandi abo twateke umutwe natwe barahari ariko rimwe hari n'igihe tuburara tugaceceka mu gihe itatugaburiye kandi ubwo butekamutwe twabushobora niyo mpamvu dukoresha imbaraga zacu n'amaboko yacu nyuma yo kuvuga ubutumwa tukajya no mu bindi tugakora ibindi biduha amafaranga bitunga imiryango yacu kubera yuko turabibona ariko nitwemere kubikora ko si ibyo twahamagariwe ntabwo twahamagariwe kwicisha abantu agahinda twamagiye kuvura imitima yabo kubakiza no kubahumuriza niyo mpamvu yo ducecetse ariko ridutekerezeho ndavuga leta ahubwo leta yagakwiriye kuba ikurikirana neza nk'uko irwanya ruswa mu nzego z'ubuyobozi leta igafasha itorero gushyiraho urwego rushinzwe kurwanya ubutumwa uyu munsi umugabo mu nzego z'ikamubaze turamuzi ntago ari ibanga aposto yongwe yego niyibye abaturage ariko yaranafunzwe nose leta ntiyamukujyanye ikamufunga nyuma aho ntiyaje akazi atanga uhamye uretse ubwo naza ahageze ko simiruka kumwumva ariko ntiyaje agatuza ntiyaje agatuza nibadufashe bindi nk'aho bagaragaweho ingeso zitari nziza bafungwe babihanirwe n'amategeko ariko bareka bakora abana aho gushyiraho imisoro ntibashyira amateka kakaye ahana abateka mutwe ntabwo dukwiriye ntabwo siniyumvisha neza uburyo imisoro iri buze gukemura ikibazo ahubwo numva imisoro ibiteza ikibazo
guteza ikibazo suko tuyanze abantu baze kunyumva neza nago ndimo kwikata oya kwicenga ariko ubundi erega n'ubusanzwe itoro rya se kandi itoro sinzi uburyo bashaka kurisoresha bitandukanye itoro nyatorero rifite uburyo ritanga mu misoro itoro ryuje byangombwa ryujuje ibisabwa ndavuga iba rifite cyangombwa kigemera gukora tirasora kereka nabagiye gusoresha wenda ibyemezo bya ibyemezo by'uburenganzira aho gusora ariko itoro rifite uburyo ryataga mu misoro ryatanga imisoro kuko niba itoro rigiye kugura wenda bafuri ryajyaga kuyigura ahantu hari IBM ubwo kuri IBM kuri ya mafaranga atanze agakurwaho iki umusoro yiba itoro riri guhemba umukozi uwo mukozi ryabanza kumukata amafaranga ya teperi sibyo niba itoro ryakoze umushinga uharanira inyungu urugero ryashinze nk'ishuri rya prive cyangwa ryashinze hoteli cyangwa ryashyizeho farumasi icuruza imiti iryo toro ryagiraga gute ibyo bikorwa ibyo mu buryo buri clear bihabwa tini namba bigasora niba itoro ryashyizeho agence itwara abagenzi rigomba kuyisorera itorero itoro tutagiye kujya na kure rirasora ahubwo risora mu buryo butandukanye ndetse narabwije yego risora mu buryo butandukanye kandi bwinshi kandi ya misoro dusora ihindukira kugaruka kudufasha twebwe abanyarwanda none kandi itorero nyatorero itorero ry'ukuri nongeraho ry'ukuri kuko hari amatorero ayobowe n'ibyo bisambo nk'uko nyakwa Perezida yabivuze ariko itoro ry'ukuri muri ya maturo ryinjije riyakoresha no kuzamura imibereho myiza y'abaturage muri ya maturo ryinjije bivuze ngo direct riba ryunganiye leta mu mirimo leta yakabaye izakoresha ya misoro yagize gute yatanze ariko ubu ngubu itoro bavuga ngo rigiye gusora leta y'ikigo cy'ubucuruzi buriya nta mucuruzi ugira idini nta mucuruzi ugira impuhwe ikingenzi cye ni inyungu ze bivuze ngo ya mirimo itoro ryajyaga rikora mu nyungu rusange ntabwo bizongera leta riyireka kuko ritegereje ko baza kurisoresha ntabwo riri bwongere kwishyurira impfubyi ahubwo bizajya ntabwo riri bwongere gufasha abatishoboye ahubwo rizajya ryirukanka rijya kuri Rwanda Revenue kuko buriya amafaranga winjije ugomba no kugaragaza uko wayakoresheje yego bivuze ngo rero aha hantu wa mungani wawe paste leta yigana ubushishozi ni kuko umwimerere itoro ryari risanzwe rifite mu mateka rigenga numva ntacyo ryari twa ahubwo abantu bafata barenga amategeko abantu benshi bazi ko itoro ridasora ariko ibikorwa itoro rikora birenze imisoro ivugwa kandi ndongere mvuge ngo kwicara baki ku kibazo cyo gusoresha itoro ntabwo aribyo biri bikemura ikibazo cy'ubutekamutwe ahubwo kirabwongera ahubwo biraha imbaraga ubwo butekamutwe ntose uyu munsi reka nguba sinzi bari wagikomojeho uyu munsi wa none insengero zafunzwe izitarafunzwe zaho ziri barasengera mu mahoteli akomeye izitarafunzwe ziri muri za hoteli muri za hoteli muri za Remigo hoteli muri za Serena bishyura miliyoni eshanu ku munsi ayo mafaranga ari kwishyuramo izo ari kwishyuramo iryo kode ry'aho hantu yakaba yari yagafashishije impfubyi n'abapfakazi none cya kabiri abo bantu kuko babizi n'ubundi bara tujye hariya turi abakuramo uri bujye muri hoteli ni igifi kinini ejo bundi hari umuntu umwe twavuganaga umukozi w'imana turimo kuganira nyine tubaza uko bimeze ndamubwira turaganira arangije aravuga ati runaka we ntabwo yigeze akinga si kubera iki ati urusengero rwe bararukinze baragenda ajya gukodesha hoteli yujuje ibyangombwa byose niyo yarimo gukoreramo kandi uwo muntu tumuzi nk'umuntu uhaguruka avuga ngo kugira ngo usengere banze utange ituro rya Isaka banze utange ituro urumva ubwo ni bwo buteka mutwe warakomeje n'abo atekera umutwe nabo barakomeje kuko umutwe we abariyongereye babaye benshi ahubwo n'abandi n'abataribwaga bagiye kwibwa kuko uyu munsi batagifite aho bajya niba yarakodesheye hoteli bakemera ko iyo hoteli ayikoreramo ubwo ibintu bimeze neza rero icyo navuga kimwe gikomeye
mwakabyara leta nk'umubyeyi nigana ibintu bushishoze ibone ko bikwiriye irebe igikwiriye iyo task nyakuwa prezida burika ihaya abadepite yaye inteko ishinga amategeko shyashya yarahiye yaravuga ati mwicare ibi bintu mubyige neza kandi zira ko muri inteko ishinga amategeko 80% naba Kristo umukristo rero buryo yagiye gufata icyemezo we kuko abizi ngo afata igikakaye kuko avuga ngo bitanurukaho buryo nuzizere neza umukristo kuko buryo umukristo yicaye hariya aba yahindutse undi muntu gusa tubafite ikize ko twabatuye tubafite ikize kandi tubuze ko bashoboye yego niba dufashe ariko jewe nkanje mu mirebere yanjye no mitekerezanye no mishoreze yanjye gusoresha isenge naga ari byo biri bucakajagari ntago byo byacakajagari bicakajagari gusoresha yo nago bica ubujura igicubuzura ni kimwe ni imikoranire hafi y'ubuyobozi n'abanyamatorero n'abapasiteri nico kintu gishobora kugabanya aho kavuyo n'akajagari ndetse n'abakristo yego kuko n'abakristo rega uyu babaramuzi imikoranire ya hafi no gutangira amwiba kabiri nta mwiba gatatu imikoranire ya hafi no gutangira amakuru ku gihe nibyo bishobora gufasha iki abateka mutwe bari mu nsengero ariko ubundi kuvuga ngo ushyire imisoro uburaho buhaye intebe ubu mwubwire ngo abateka mutwe nibo barimo gukora nibo isengeza abo nizo zirimo gukora yego rwose oya izo zirimo gukora ziri mu mahoteli ziri ahantu hakomeye hujuje ibyo byangombwa by'imirinda ngo oya kuko bafite aho batekeye imitwe igashya hari n'abonzi isengero zafunze bahita bakora groupe za WhatsApp zo kusanyirizaho ahubwo kurufunga byamuhaye kurya neza cyane nge hari uwonze urusengero rwe rwafunze ahita akusanya nkungagura ikibanza ibyo aguri n'uzuba abantu baguza modoka muri covid bangana iki ba pasteur hari uwonze rwose rwarafunze ahita akora WhatsApp ahuruza abo bose yasengeraga muri Amerika zaye hose amafaranga bari akusanya ku kibanza cyo gikomeye cyane ejo nazaba yaguze ni modoka kuko yabonye umwanya none se kandi icyo numva gikomeye cyane mureke twigane ubushishozi bigane ubushishozi ababishinzwe kuri ibi bintu yego by'imisoro n'isengero gusa itekezo natanga nuko bagira imikoranire ya hafi n'abapasiteri igihe abadepite bazabica ariko yakora icyo kibazo bakwiriye bagahamagaramo n'abapasiteri bagatanga ibitekerezo abapasiteri n'abapadiri n'abashehe bakigira hamwe icyo kibazo bakakireba ariko ubone nuvuga ngo twanzuye imisoro ntacyo muri mukemuye turayitanga ariko buteka mutwe niba tubwira ngo imisoro turayitanga irabura se iratangwa ku bwinshi yewe turayubahiriza pe nese rero ubwiye umucuruzi w'urumogi ngasore ahubwo bamugire neza ntawamubyaye turayitanga nimuza n'imisoro turiteguye kuyitanga ariko nanone ntacyo muri mukemuye imisoro ntago ariyo yakemura ikibazo cy'ubukemura ikibazo kiri mu nsengero ikintu kiri bukemura ikibazo kiri mu nsengero ni kimwe ni imikoranire ya leta n'abanyamatorero byo imikoranire hafi bagatangira amakuru ku gihe kandi RIB nayo ikaba yiteguye guhita iyi mikoranire hari hagati ya leta na n'abayobozi b'itorero RIB biraho hafi biri hagati yabo biraho hagati yiteguye niba dutanze amakuru ku mutubuzi wadutse mu gace RIB nayo ikaba biraho hafi ariko ibindi rega paste twigeze gukora iki kiganiro mbere y'uko na leta ifata uyu mwanzuro menya ahari bashobora kuba abayobozi bashinzwe nabo barakirebye tuvuga tuti abateka mutwe mu nsengero baragwiriye icyo kiganiro kiri kuri yicano ndikumva warigeze kugira ikintu bivugaho icyo gihe rero ntabwo leta ishatse yakwegera erega sino kwirwa nta n'imbaraga zinarimwe nyinshi abatubuzi benshi se ko bagera kuri YouTube agatubura ku muruhame pe
hariho nabonaga kuri televiziyo nako kuri televiziyo sino kuri YouTube gusa no kuri televiziyo avuga ati mujugunye ubukeneye bwanyu hano hari umuntu wanyoreje akantu mu gitondo ko umuntu wabwiraga abantu ari guhanurira umuntu biri kumbuga nko nyambaga uriya muntu arazwi yamuhanuraga mubwira ngo barakroze ngo wagiye bapfumu ngo utanga 300 ngo rero ngo na ngo kugira ngo ngusengere bamwita Papa King ngo nawe tanga ibindi 300 bamwita Papa King retira cyamureba uriya gira itorero se buriya aya nibo bari mu mahoteli akomeye aho ngaho eh nibo bari mu mahoteli eh arakidegembya araho ngaho yewe ari ibira ku karubanda ariyo yabwiye ngo Imana aragushubije ngo uranje niwaza niturongo none uyu musingi uhanurira yego eh Papa King arahari bari ibira ku karubanda ahubwo twasabanya kwa Perezida wa Repubulika akanareba nizo nzego zireberera aho bajura naza akagira icyo azivugaho reka nkubwire kuko niwe umuntu ari gutubura bose babireba polisi iri kubireba ribiri kubireba ari ibyo uyu munsi abishyize kuri YouTube ejo arongeye ari ibyo abinyujije kuri televiziyo runaka ejo bundi arongeye ari ibye nkubwira aka kantu ijoro riramutse rikereye igihe kitari icyaryo ijoro rikereye igihe kitari icyaryo imfura nyinshi zagaragara ijoro riramutse yiba bishyika saa saba tukaba tuzi ngo nibwo bwije neza hanyuma bugahera ko bukekaba nka saa munani z'amanywa bigahita biba saa munani z'amanywa imfura nyinshi ureba zambaye amakoti zagaragara imfura nyinshi ureba ziciye mu mavehuti n'ahandi zagaragara ushobora kujya koro ukabona nabo bayobozi babeshya umukuru w'igihugu bari kumuhanuzi bari guhanuza baramutse turi ku manywa turi beza ariko turamutse ijoro riramutse rikera igihe kitari cyane fura nyinshi zagaragara ariko paste uziko impamvu bano batubuzi badafatwa abo batuburira benshi ari abashinzwe kubafata none se uburibaza abo bamaje gufata imitima ndega abanyarwanda reka nkubwire ni abashinzwe kubafata nubwo twahagarara tukabirwanya mhm nubwo umukuru w'igihugu yahaguruka akavuga konya akavuga ati mw'abanyarwanda mwe bibiba bazabiba kuko umuco w'umunyarwanda remerewemo kuraguza aremeye kubaza akubaza uko azabaho uko ejo hazaba hameze n'uwo ari we nago yizi niyo mpamvu afite amatsiko yo kumva umuntu amubwira ngo umeze ne uzaba iki niba afite ipeti rya koloneli akeneye kumenya niba azashyika kuri akeneye kumenya niba azaba generali ibyo kandi kuko batakijya guraguza mu ndaro hari abateka mutwe baza biherereye rero bitwaje iby'Imana bariya bicaye imbere yawe nyakuba perezida wa Repubulika yiruvuga abo niyo bishyika nijoro bagafata imodoka bakajya mu byimbo ibyo ngibyo uvuga bakajya kuri iyo misozi abo niyo bajya mu misozi bakajya muri ayo mazi baranze bakavuga n'abadaso bashinzwe kurinda imisozi bakirukana rubanda rugufi we yaza akawinjiramo yijyaniye n'umuhanuzi we n'umuhanuzi amufite mu modoka ye nibareke kutujijisha uraza ukababwira bagakoma amashyi bagaceceka bakakwihorera ukabona ibintu n'ibikorwa ariko nibo babitera ujya ngo se nibande nibo hari abandi se rero satubwira dusore tuzasora ariko ikibazo ntabwo cyagikemutse icyo nicyo ndiho ahubwo abibwa bazakomeza bibwa cyane kandi icyo nshimira ni uko abibwa atari rubanda rugufi gusa hibwa n'abakomeye abo bicaye bari abafata ibyemezo reka nabo baribwa Yusta hari ikiganiro nabonye yari ari gutanga myara ari mu rusengero avuga uburyo ngo niba ari umukozi we niba ari umuhanuzi wamuhanuriye ngo amuhanurira ngo amubwira ngo niba ngo yarose ngo inka ngo igira gute ariko impamvu yatinyutse kumubwira ibyo ngibyo kuko yari azi ko hari ibidasanzwe ngibira minisita ntabuzwa n'iki kumubwira ibyo narose mu gihe naba nabirose cyangwa nanabirose nabishoboye kubigeza mu gishaho kumwegera
kuki nashobora kubipanga biremera ariko ariko pastor maze kubona yuko yubakiye kubwo ministry ava mu banyarwanda none kandi umuco wacu w'abanyarwanda ukubaza nukubaza kuva kuba kurambere bacu nake ukubaza n'umwami ntago yashoboraga kujya mu ntambara ibwami atabanje kujya ku ibwami habaga hariyo umupfumu ushinzwe kugira gute ukubaza kuragurira umwami abanyarwanda rero ubu ngubu ubupfumu bwaracitse nitunabivuga ngo bahagarare bagahagara bakabishyirwamo umunyarwanda azajya ahaguruka ajye kumwisangira muri Nigeria amubaza ati rata mwira uko nzabaho nzapfa cyangwa nzakira rero barahari reke rero ku kintu twatirimo wenda tuvugaho kintu kijyanye n'imisoro gusora sicyo cyakemura ikibazo ariko nibayikenera izahabwa Yesu yabwiye ngo iki yabwiye Petero ati mugende mugende ya Kaisari genda ara kunyanja ufata ifi wasa mu rufata umusoro w'utware bya Kaisari muwe Kaisari iby'Imana tubihe Imana nubundi abakristo tutegetswe n'Imana kugandukira abatuyobora igihe abatuyobora azabategetse ko dutanga imisoro tuzayitanga nta kibazo habi muzana bikompenga n'abashumba ni muzabikompenga ngo ni kibazo nta kibazo ibabona ricyo cyatuma tubona dukora dusenga tubwiriza ubutumwa bwiza ni bayishyira ahubwo ni babyihutisha baturike twebwe rero hasigaye tutangiye twihangane n'iki n'abatubuzi badatanga imisoro ahubwo leta ni dufashe guhiga abatubuzi bari mu nsengero nta kindi aho rwose yiba ari cyo gihe cyakemura ikibazo ariko mumboni yawe nk'umusesenguzi sicyo cyakemura ikibazo ikibazo icyakemura ikibazo ni imikoranire ya hafi ya leta n'abayobozi b'amadini b'amatorero bakabafasha guhiga yabo batubuze kuko ngiye ukuvuga hari inguni ngiye nzi nawe akakanya bakubaje wabwira ati haraho natunga dukinga babwira ngo n'ubu twakinze insengero haraho bari gukora urabyumva reka tugane ku musozo yego murakoze cyane urakoze cyane kubwo ikiganiro cyiza n'igitekerezo cyawe utiyeje ku bijyanye n'ibijyanye no gusoresha insengero biri gutegurwa mu minsi ya vuba kuko buriya ijambo ry'umukuru w'igihugu ribari itegeko kandi ribari ihame ndakeka inzego inzego zibishinzwe ziri kubyigana ubushishozi ngo zirebe uburyo ki insengero zasoreshwa mu byukuri rero turagushimiye ku bitekerezo byiza uduhaye urakoze cyane ku bw'iyo ngingo Imana iguhereza umugisha amina abakunzi ba Dia Wacu TV turabashimiye kuba nawe wabashije kudukurikira kwabashije gukurikirana kiro kiganiro kugeje ku musozo Imana iguhereze umugisha iguhe umugisha cyane niba utarakora subscribe ndakwinginze kanda subscribe ndetse niba ngombwa unaduhe like n'iyi nkuru ni wabona wayisayiza inshuti zawe ukwe no kuri share niyo nkunga tugusabye Imana iguhereza umugisha wowe wabashe kudukurikirana kuri uyu munsi w'icyumweru uhahe uronke murakoze mwari kumwe na Dia Eugene umukunzi wanyu ndabakunda amen.